buriya ntago mbizi buriya umuntu ni ukunda ashaka kuba akunda nyine umukobwa ufite ayo mabuno bitewe n'ukuntu amushimisha. Umaze gushiturwa n'abagabo bangahe kubera imiterere yawe? Uri umukobwa mwiza mani kandi felicitation mani mukuri kimana birakubera. None you set hari ikintu abandi bantu bajya kugira bakunda kujya guteresha amashinya y'imikara ariko ufite ishinya y'imikara ngiranye farajya nyibwiriza ukuri. Abagabo umaze gushitura ni nk'abangahe mu buzima bwawe? Abankunda hari abagukunda kubera kugusambanya harimo gukunda nishaka kuvuga mu buriya ntabwo bagukunda bifuza kugusambanya. Abankunda bifuza kunsambanya ni benshi pe kuko buriya nta nubwo namenya umuntu nkunda nyine uzanshyira mu rugo kuko ntabwo napfa kumumenya. Buriya umuntu utaratera intambwe nyine mbone nyine ko afite gahunda yo kujyana mu mago ntabwo uba wakamenya nyine kujyana mu mago wabibwirwa n'iki se. Noneho abona wifuza kugusambanya reka nongere nguhe ikaze amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Reka nkubwire ko uri mu gito cyacu bwa day to day the story book. Reka nkubwire ko turi gufatanya na Shenge TV. Reka nkubwire ngo aho uherereye hose amahoro y'Imana nakomeze kubana nawe. Uwiteka n'ugena buri kimwe cyose n'ugitanga umugisha umunezero n'umubaro wikomeza kwiheba isa uyu munsi nimba y'umwini gutera nawe yawo ejo izatera. Reka nkubwire ko ukiri kumwe na wa muhungu wanyu Emi Atuma. Ikaze muri the story book man nkunze ko message oya akase ko umuntu yivuga ugaseka oya nyine buriya ngo nyine useka neza nta kibazo. Ugisha seka se ibintu bisanzwe je nirata none jya wirata none igenda umeze gushyikira hahirwa iki aya nawe uhirwa reka nawe nguhe ikaze turi kubize ko mu kiganiro. Reka nkubwire ko turi kumwe nande uri kumwe na Unshuti Rose. biragira ngo uruze kuza kongera ku ijwi ndashaka kuza kumva ukuntu igituza cyawe ukuntu gitera gisora ijwi biremereye cyane ariko ubwiza si iki ase ubwiza ubonera he ubwiza ubonera gerwa n'abareba nyine ndi kubaza wowe nyine ukuntu ubona tu njyewe ndi impumyi ntabwo mbona kandi uvuze ngo ubwe urabona nyine fisi cya fisi nyamunini cyambwiye mu gifite umukobwa mwiza ngo cyazanye ngo bita Rusi noneho ngo yemwe nimukorana ikiganiro muzi kumubwira ngo kari mwiza. Fisi ndamusuhuje cyane ariko ngo ba diaspora baragusarira nabirenza aba diaspora buri kurya amafaranga menshi byatangiye bagira. Reka twinjire mu ikaze muri the story book. Amakuru yawe Rusi umukobwa uteye gute? Umukobwa nyine urawushima Imana. Mwiza gute? Imbere n'inyuma biratangira iki? ntacyo nabona nakirata agaseko kawe unsekera kameze gute hari iwe makoni ko shura muzi ugeze umumenya uramuha naramwumvise ariko nyine nta byinshi muzi ntacyo muzi akarimbo bitaga agaseko niko kantu muza muzi ku ya mbere yabaga kurambara iki kubonane ndambara umwenda narakanarimbye agaseko kawe unsekera nkugaruka rero umukobwa mwiza cyane reka ngo ikaze kuri Musana TV mu gitara cyacu bita The Story Book. Reka nkubwire ngo ikaze cyane kandi bazi urisanga bwa mbere dukoranye cyane wenda nawe dukurikiranye bazajya bakubona wenda filime cyakabiri bavuga ko ndakubona uko ukunda guseka nkunda guseka nyine ngenda ibyishimo kubera yuko hari amatopiki rero menshi ugira ngo tuganire mpamvu na ghostinze uno munsi. Uri umukobwa ufite ubwenge, uri umukobwa uzi kuganira neza kandi uri umukobwa uzi gusesengura mu biganiro kugira ngo tumanze tuganire. Wumva kuki ku bukwe buba umunsi umwe wa gatandatu ikindi cyumweru cy'ukundi wa gatandatu niyo mpamvu kuri ubu ngubu rero ushaka kigali ibibazo kubera abari ibibazo nuko nese reba amadivorce ariho like urakundana n'umuntu mu minsi 3 ati ndashaka ko tutatubana
mu yindi itatu mukaba mwatandukanye ubwo si ubwo ku bana bishingiye ku ki ariko urukundo ngo abakobwa mwabize business ntabwo turi twese ariko nyine bamwe na bamwe bamugira business kuko rushobora kuba rubinjiriza tu like wenda nk'umukobwa ashobora gushakana n'umuhungu amukurikiraho amafaranga kugira ngo nyine abone nyine uko wenda bashwana akabona katakata uretse gato ngusubize inyuma akantu ko kuvuga ngo tubanye icyumweru kimwe ejo tugiye muri divorce terwa n'abakobwa ngo mufite ubwiza ngo muri gucuruza buriya ntabwo ari muri rusange bamwe na bamwe kubera iki bamwe na bamwe kuko nyine iyo urebye usanga hari abakobwa bafite umuco nyine bagendera ku bya kera hari n'abakobwa nyine bishakira amafaranga tukiri ahangaha reka nkubite mbangura kugira twinjire mu kiganiro neza n'abantu badukurikiranye kuri Musana TV no kuri Shange TV kugira ngo baze kuba banezerwa n'ikiganiro turi kugenda tugira hari ikintu cyabayeho bita ngo umukobwa mwiza muri iki kinyejana ngo ufite amabere ashinze bimeze gute okay subu umukobwa mwiza n'ufite amabere ashinze mbabara basi musaba akantu nta kibazo kamerama mumbare umfatira umwana mwese uko mumeze mbaro haguruka urumva ruhaguruka ndagusabye haguruka mu kiganiro basi urumva bari bambabare reba kuri karakarabo kari hariya man mukore ma focus bawor ndebera hariya reba hariya ruje nucirara karabo kamwara hepfo hariya kuri karagati kira giti kira kirurabo ndandira akababi kacu kibindi tubigana aha pana hepfo kuri iki kiri hepfo hagara subira inyuma gato subira inyuma basi samusura muri sherere gusa subira inyuma nyine subira inyuma gute se gute aha basi hagarara ifotoze neza nk'aba miss basi yes wese ko nayo miss nyine we basi wigira isoni ifotoze basi nka miss oya nasa kamera masubira inyuma mufote fresh neza wese ko hagaze bare musubira mufate neza ko hagaze wese kamera harimo fresh rumba bari bifotoza n'abantu mbabara basi ndagusa basi ya miss nyereka basi bakaza nyine kwa kundi bifata basi subira inyuma gato nga basi nyinduke nga bendo jina bendo nago bizi nga basi jina Ozambe no Ozambe okay nga basi kongera twicare basi okay nice cyari dukomeze ikiganiro hari indirimbo y'abagandirwa cumi n'abana hanze bavuga ngo utari na nyashi ntabwo azabona umugabo nyashi na nyashi ufite nyashi ego nyashi wow abagabo benshi urumva bashaka kugira ngo igenda ashaka kwibarize ubundi bibuno byongera iki mu rukundo rw'abantu cyarwongera iki mu mibonano mpuzabitsina ikibuno nyine imibonano mpuzabitsina kuko abakobwa mufite nyashi ngo muri kwiyemera cyane kubera ko ufite nyashi uba wumva nyine ko umugabo wese yagukura bumva yuko nyine wakumva yuko nyine uriye mu byo uri gukora uba ugomba kugenda wiyemera mu muhanda wibya ni ukubera iki niki kiri kubashika mu bintu byanyu mufite ariko buriya ahubwo narumvise ngo hari n'abasigaye bajya kubyongesha kugira ngo nanjye kinini nshaka kukubaza nyine hari itangazo rya minisiteri ryasohotse rivuga yuko ku kigo cy'i Kanombe bari kongera ibibuno bakongera amabere bakagabanya inda nyine ugatera neza ariko buriya uko guteye neza agaragara neza nyine mu myambarire buriya n'umugabo ufite wenda umugore nyine ku buryo yakambaye n'igitenge kikamufata ukagendana mu muhanda uvuga ati ariko bidashatse kuvuga yuko nyine na maneke nyine zigezweho bitewe nyine n'ukunda none hari ukuntu abantu bajya kubwira ngo kano gasayizi ukano gasaze ngo kari konsaza ngo nyine kubera noneho ngiye nkiyibaza ubwo umuntu arakubwira ngo reka ariko nabasore akubwira ngo nge sinashyukirwa ngo umukobwa bibuno nkakato
umwana ura mu nkunda nkakobwa ngo kananutse mukakande ngo uba wiceje muri salo ukagaterura ku bibero umugatemberana muri salo no kumara no kubwiye bara mwana ngiye gucukirwa ngo ibigore ngo bibyibushye ngo byibuno ngo nyine ngo bimeze guri nabyo nonge nikunde ngambwira rero ubundi biba bitandukanye neza he buriya ntago mbizi buriya muntu ni ukunda ashaka kuba akunda nyine umukobwa ufite ayo mabuno bitewe n'ukuntu amushimisha umaze gushiturwa n'abagabo bangahe kubera imiterere yawe uri umukobwa mwiza mwana kandi felicitation mwana mukuri kimana birakubera none you set hari ikintu abandi bantu bajya kugira bakunda kujya guteresha amashinya y'imikara ariko ufite ishinya ngira nye farajya nyibwiriza ukuri abagabo umaze gushitura ni nk'abangahe mu buzima abankunda hari abagukunda kubera kugusambanya harimo gukunda nishaka kuvuga buriya bagukunda bifuza kugusambanya abankunda bifuza kunsambanya ni benshi pe kuko buriya nta nubwo namenya umuntu nkunda nyine uzanshyira mu rugo kuko ntabwo napfa kumumenya buriya umuntu utaratera intambwe nyine mbone nyine ko afite gahunda yo kujyana mu mago ntabwo uba wakamenya nyine ukujyana mu mago babibwirwa n'iki noneho abona abifuza kugusambanya abifuza noneho bagukunda kubera imiterere yawe gusa abankunda kubera imiterere yawe bitewe n'ukuntu muri iyi minsi nyine abantu bakunda imiterere bakunda nyashi na nyashi dore ko ariko ubwo rero baba ari benshi ndashaka rero nkwibariza mu kintu kijyanye n'urukundo ko umubiri wawe yego iki wikunda ikintu nikunda hose ntacyo uyu ariko nawe tubare basi iyo wikwiyemo ubusa uri muri dushe uri koga nihe wireba ukavuga ati twanyema suboni njye ntabwo nireba wese ntabwo njya mbasha kwireba wese oya hari igice ukora uri gusigaho isabune ukayitinzaho ngo urufuro rugufate numbwira ni hehe ni hehe nyine ahantu utinze isabune kugira urufuro rugufate ruza kuza no gufata mu gatuza rufate no mu mugongo rufate no buriya njyewe nudo hose manura sawa hari aho ninda tubare uri muri dushe uri kwisiga isabune hari ahantu ugera ugasiga isabune cyane kugira nyine urufuro rugufate hari ahantu nyine ugera ugasiga isabune cyane hano rero hakaza kuguha motivation iruka mwana utinze ntabwo hasi basi kanongere nkubaze ahantu umuntu asiga isabune niba urabona ugiye koga hari ukuntu wenda hari abogana amabase yandi wenda twe twakoreye mu Buganda cya Tanzania kogana utubuni hari ukuntu rero ufata isabune nyine urabona iri koga ushyira mu mutwe isabune ariko ikiza cya mbere impamvu bakunda kuvuga ngo amazi menshi iyo umuntu yoga agendera ku mutwe nuko umuntu wese woga iyo ashyira isabune mu mutwe akamanza akayikuramo yose no mu maso noneho hari ahandi hantu uhita wimenaho amazi hari ahandi hantu usiga isabune kugira urufuro rugufata ariko gasa naho uzira karizaho hari ahantu rero ariko mu mujyi ngo hatiwe ngaba coiffure nabo gusharana ku bagore barumugeze ukuntu ibintu bimeze ngo abakobwa ngo musiga mujya kogucisha ngo hari ahantu ngo mukajya kuba coiffure ngo mugatandaraza ngo bakabogushe ibyo nabyo nzi pe wowe uriyogoshera njye tubireke cyangwa ufite abakogoshe ayambabarira ufite umuhungu mukundana oya nta kubera iki impamvu ndashaka nkubaza nese wenda ufite nk'icakwa nyinshi ntabwo aho umuhungu akakogosha ntakiyogoshe nukunda se nakubwira ngo nyogoshe zino ncakwa nakiyogoshe naho wakwiyogoshe keretse ari umugabo wanjye tubanye ndwamubwiye bivuze ngo uramutse ufite umugabo mu bantu wanamubwira ngo no hasi nagire gute ntabwo namubwira abonye ari ngombwa yabikora ugatangaza umugabo wese ibyo nawe rekera si umugabo wawe se twigarukire cyane mu kiganiro dukomeza kwimbika nawe ukiri kureba kino kiganiro cyiza ko n'umuntu utareka nkubwira ngo komeza kubana natwe
mu kiganiro turi kubageza ariko tuvuga turi mu kiganiro bita The Storybook mu gisata cya Storybook Day to Day. It's a day. Uyu munsi rero turacyari kumwe n'umukobwa mwiza cyane. Mana mwumva ukuntu useka. Basi mbaroseka. ariko nawe ngarekera ngo basi sibyo oya nasetse bihagije Basi. Shamboro gaseka. akandi ndi guseka Hari ikintu bita ubutatu butagatifu rero mu baro mu banuza mu banyagatulika. Shamboro gaseka basi gatatu. Basi tubare nyine umuntu akugerageje. Seka gatatu. Useke ikarume ifata none nk'umuntu uri utuje utubonye bita useka. cyangwa umuntu aseka atashaka Raye. nuko Okay, dukomeze ikiganiro nyine turiho. Hari itangazo rya minisiteri ryagiye hano hanze none ariko bajeho cyane ariko nta kintu bagisubijeho. Basanye kuvuga ngo ikanombe bashaka guhindura amabere n'imiterere myiza ku bakobwa. Abakobwa rero ngo bari gushaka nyashi. Ubonye ifoto ya Nuza ya Miss Jolly yifotoza muri Desire muri Nuza muri Desiriva ko wa mukobwa wari ufite ikirori afite tubere dushinze gutya. Abakobwa rero bashaka amabere ashinze. ngo bashaka kuyashinyisha nka Jolly ko nyine buriya wasaga Jolly ari nayo karemano Atari surgery. wenda niyo sajari iriho kuko babitangaje ko yageze no mu Rwanda Nkawe umukobwa mwiza rero uzi n'abagabo benshi akunda kugutereta. Ubundi amabere yongera iki mu rukundo mu gutuma abagabo bakwiyumvamo cyangwa bakakubona neza cyane. amabere yongera iki buriya umugabo niwe uzi ikimwongerera ahubwo kuri we ayo mabere ikintu gituma nyine yumva ko ayo mabere ari ngombwa muri kuri we nyine kuko njye ntabwo namenya ngo amwongerera iki Amabuno yo yongera iki? amabuno buriya akurura abagabo niko nabyita amabere atumva amabuno akurura abagabo tu Mu rugendo rwawe ugikunda gukora. Tubare uri kugenda n'amaguru. Utari kugenda n'imodoka nziza sinzi umuntu wayikuguriye uwo ari wasanga. Wa diaspora dore mutumaza y'abagore. N'aba diaspora mundukurikiranye kuri Musana TV no kuri Twitter mu bwene kuri kumana mutumaza y'abakobwa. Muri kubashikisha amafaranga nta muntu ukigira ijambo. Reka da. Serese zo mu mujyi wa Kigali. Nabo mutarafite moto zabo byaranze. Ndashaka nkwibariza. Bitari mu modoka uri kugenda n'amaguru. Urabona umukobwa ugahindukira ukamureba. gake Niki gituma ubona umukobwa mugenzi wawe amaze kuguhitaho ugafata umwanya wo guhindukira nka gutyo ukamureba ukamwitegereza. buriya njye nkunda umuntu uri smart iyo mbonye umuntu wambaye neza bita kandi aberewe tu Nese kuba wamubonye mu maso yawe ariko kumanuka mu maso yawe ku kintu kiranyine ureba nyine mba nakunze ukuntu aberewe none se wenda tukabagabo reka tunivuge abarakara barakara ariko twese turi bamwe abo mwagatukisha bose ariko burya abagabo benshi bakunda guhindukira babonye abagore kugira arebe inyuma abashaka kureba amabunare kuko mu maso umaze kubona umuntu mamwe wabonye mu maso impamvu uhindukira rero no kugira ngo urera uvuga afite amabunora uvuga ati mbega ibibunura musenza afite mbega ibiryo rero nibyo ngiye cyane nyine gogo icyo kintu ngiye nshaka kwibariza niki nyine gituma nyine wowe kubwawe ubona umukobwa mugenzi wawe kandi ushobora no kumurusha no kubutena neza nawe uzi ko uteye neza ahubwo wahindukira ukajya kumureba. so kuri njyewe ntabwo bicishikaza cyane kubona umukobwa mugenzi wanjye ko n'undi bari ibintu bisanzwe ahubwo wenda nko ku bagabo like nkamwe ni mwebwe bishishikaza cyane ko nimwe biba bifitiye akamaro. Hanyuma wambwiye mu gihindukiro ukareba nyine njye mba ndeba ukuntu yambaye tu nkavuga ati wenda iyi style pe iyi style ni nziza. ni kubikora amatopiki menshi turaza kuganira muri iki kiganiro kugira abakunzi bacu bakurikira kino kiganiro bakomeze banyurwe kandi babeho neza. Ndashaka ko bakomeze kwishima. Ingo z'ubu uri kuzibona gute? Ingo z'ubu ngubu ugushaka ni danje kuko se gushaka iminota ingahe mugatandukana ni danje. Ariko impamvu ngo abagabo nanone bari gushaka kuvuga ngo impamvu ingo ziri gusenyuka ubu ngubu abakobwa beza nk'amwe muri gushaka kaburimbo zaranyereye imihanda imeze nk'uko imvura yabaguye cyabamenyamo urabona kaburimbo
bakaba baramenyemo amavuta y'amamesa cyangwa amavuta y'ubuto. Imodoka igahera hano yinyereza nk'iya saa ngera icyangugu, hari ahantu igera ku musozi yazamuka ikananirwa ikanyerera itsibira hepfo ikahita icika intege. Hano ugasanga muhitamo mwirengagiza ukatekereza ngo pipo uranga ngafite ngo nyine ngo Patrick ngafite ngo Mobrine ngafite ngo nyine abasore mwagiye muryamana mbere nibo biri kuba aggressive cyane kuri wowe, aho kugira ngo nyine wumve ko umugabo wawe ari kukugeza akagombye kuba yagushimisha. Erega kuri ubu ngubu ntabwo abakobwa bakireba ngo ubashimisha, basigaye bareba nyine abenshi, gusa bose ntabwo ariko bameze. Abenshi basigaye bareba amafaranga, imitungo. Ubwo rero iyo amaze gushakana n'uwo ufite imitungo bikaba ngombwa ko batandukana, ahita ajya gushaka wa wundi umushimisha. Aho akenshi na kenshi usanga ahubwo babahungu nyine bashimisha abantu cyane, nyine pe tuvuge nk'abantu batanga ibintu cyane cyane. Ahubwo wenda abakobwa bamwe na bamwe ntabwo baba bakunda cyane, ugasanga akunda wa muntu se kintu byabibaho, gusa ntabwo ari muri bose. Ariko nyine bidashatse kuvuga ko utanakunda n'uwo ufite ibyo bintu ngo buriya ngo urukundo rusigaye rusa. Iyo washatse ufite ibyo bintu buriya ngo nabwo ruraza. Ni ukuri rw'ihinga. Ibyo ntabwo bizi se. Ni amajoro tubona nyine abantu birirwa barwana bari mu butiku bwinshi cyane, bari mu ntonganya, nta kindi kintu kimwe kiba kiba muri icyo ngicyo. Cyakoze ubu ngubu rero hatari guterera cyane hatari pe. Gushaka se ubwite utandukana n'umuntu birutwa nuko wakikora amafaranga nyine. Tuganire rero ku ijoro rya joro ry'ibyishimo. Bumva we ryakagombye kubaka gute urugo? Kuko ntarashaka rero buriya ntabwo nta kintu nabivugaho. Ntabwo urarara ku mukunzi wawe? Oya ntabwo ndaharara. Gusura umukunzi wawe ntabwo kumusura gute? Kumusura gute? Tubara ntabwo urajya gusura umuhungu mu nzu? Oya ntabwo ndajya kumusura muri ghetto. Nyine musura ni nko kuba twasohokanye agaseke karapfunditse. Guturi isugi umukobwa wo mu mujyi ririmo oya ndiki ndisugi umukobwa wo mu mujyi. ariko no mana yanjye barumbwiza uko ibyo bintu bibaho. Bibaho cyane. Isugi umukobwa wo mu mujyi bibaho kubera icyumba ko bitabaho byabaho cyane. wowe utafite imyaka ariko se kandi ndacyariyo. oya wibeshya abantu. Ariko urana kenshi ngo ngaruko nabo ngo badakunda abakobwa b'amasiko. Ngo buranga ngo kirazira kujya kuri imodoka itarakozeho. Kuko ntabwo moteri bararovijwe ngo wumve nimba. Ariko buriya ngo ni imodoka ukuntu imena amavuta ukuntu igira ibiki. Buriya ngo ni imodoka yakoze nyine itarakozeho sibyo ngo iri nyine abari nshyashya tu ntabwo ugira igikomere cyane nk'iyakozeho. Apana hari ukuntu imodoka bayigura Dubai ikaza mu bwato yagera Tanzania. Burya ngo abashoferi bazikura Tanzania nguko ngo zino modoka zizizana z'imizigo ziba zihenze akayishyira ku mapine nyine kugira ngo bazere ku mambwati. Urabona ko ino modoka n'ubundi igenda ifite ibirometero yagenze. Mana we aho ndatsinzwe pe. Ndatsinzwe. None se aho kugura inka ibagiweho kugura inyama yabagiweho no kugura akanyama keza kari kari mu ishuri rugere mu rugo ukata ushyira mu mavuta ucamutse nazanya mujya kugura kamanza kujya ukaronga ngifatise wagura iyi inyama yabazwe uwo munsi niyo ari stress arisa niyo ugize ukunda ubu uri kurwanya leta yazanye amafirigo nk'abantu bashyira inyama mu mafirigo. Oya impamvu bazishyira mu mafirigo ni ukugira ngo nyine zitangirika zigumane ubuziranenge bwazo. Ariko buriya inyama y'ako kanya
rahira inkumbuza inyama rahira nukuri nukuri kwima iminota iraranye kose imana kuki ubumbwira ngo iminota iraranye naho yanyerembye mba nseka tugiye mbega no kuvuga conclusion rero dutange nyine icyegeranyo cyangwa tuvuge ngo ese ubundi ngo zakabaye zubakwa gute cyangwa urukundo rwakabaye rigenda gute cyangwa urukundo rw'iki gihe rushingiye ku kintu cyo kintu tujyamo turangiza tuganira urukundo rw'iki gihe nyine nko ku gice nyine kinini rushingiye ku mafaranga no ku butunzi ko nsigaye mbona nta rukundo rw'iki gihe rukibaho ariko nyine muri rusange harimo abafite urukundo harimo abadafite urukundo ubwo rero ni iyobera ritagatifu niko nabyita byo kwemera nyine turamaze kurwanya nyagasani niko nyagatari bavuga ku ngo z'iki gihe rero ni nk'iyo nama wagira nk'umuntu ugiye gushaka adakurikiye urukundo ahubwo akurikiye ubutunzi okay inama nagira umuntu ugiye gushaka akurikiye ubutunzi atari urukundo inama namugira tunamugiriye he nama koko ko n'ubundi kiri mu mutwe we ko kitamuvamo ntabwo cyamuvamo cyangwa wicaye nawe ni ubutunzi bukuru yanjye ngira urukundo by the way ngira urukundo mugabo kubisa wajya kumurega najya kumurega ahubwo se biracyabaho nta muntu ukijya kurega ego ko mana yanjye ngo basigaye hahukana abagabo nta mugore ucyahukana nukuri ngo abagabo nibo basigaye bahukana byareka dusoze kino kiganiro nkubwira ngo menya koko nta mugore ucyahukana ari umugabo ugira gute wahukana nyir'urugo ni umugore ukazana ibisuko n'amakarito abiri n'imyenda itatu ukaza kuba mu nzu umugabo yiyubakiye akayokanamo reka nshimire wowe mugabo wo gushyira kino kiganiro kuri Musana TV reka nawe nshimire umugore wumva ko umugabo azahukana kugira ngo urusigare reka nkubwire ko muri iki kiganiro uri kumwe nanjye Emi Atoma reka nkubwire ko ibiganiro byacu kuri Musana TV ari akagaruka reka nkubwire ngo bye bye ciao ciao mara imana akomeze kubarana nawe kandi muhorane mukomeze kandi mugirane isuku murakoze cyane sawa